Yesa shimwe bakunzi ba Kwizera Yesu TV aho muri hose ku isi ku migabane yose turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha Amina Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana tubanje rwose kubabwira ko tubakunda kandi ko n'ukuri tubasaba imigisha kandi ko dusaba Imana ngo ibiteho nk'uko mwamuyitayeho mwumva ijambo ryayo ndasaba Imana ngo namwe ibiteho ibyifuzo mufite Imana ibisubize abarwaye mu kire mu izina rya Yesu afite ibibazo bitandukanye Imana yabere igisubizo mu izina rya Yesu tugiye gutangira twumva ijambo ry'Imana ariko tugiye kubanza dusenge kugira ngo Imana yacu ihabwe icyubahiro kandi ituyobore muri gahunda yose y'ijambo ryayo reka dusenge Mwami Imana turagushimye turagushimye cyane kubwo utugejeje muri uyu mwanya mwiza wo kuganira na bene data ku ijambo ryawe uyu ni umwanya ukomeye ni umwanya twubaha ni umwanya duha agaciro mbere ya byose rero ubanze utweze udutunganye utwereze uyu murimo kubera ko uyu murimo urakomeye kandi uyu murimo ni mwiza tubabare gukiranirwa kwacu rero amakosa yacu yose kuriho n'amaraso yawe Yesu kugira ngo turebe utwishimire kandi uyu murimo ugire umusaruro urakoze rero kubw'imbabazi zawe nyinshi reka tuguhamagare muri iki cyicaro Yesu uzuterane natwe kandi abari wuvuga wavuze ko babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe Yesu uzaburi hagati muri bo turagusabye ngo ube hagati muri twe Yesu abaye ubwira abantu bawe Imana icyo ushaka kubabwira twebwe tubikoresha uvuge kandi icyo cyose kibi cyawe urakoze rero Imana reka ijambo ryawe rigire ububasha mu baryumva reka ijambo ryawe mwami rikore icyo waritumye kuko ntabwo ribyo ari manukira usaba hari impamvu imitima yacu twese rero iturize kukumva kandi ubushake bwawe ukomeze gukoreka mwami Yesu Kristo uganze ku isi hose abantu bamenye ubushake bwawe ku isi hose abantu bamenye gukora kwawe ku isi hose abantu babone ineza yawe urakoze mutanga bugingo duciye bugufi ngo ushyirwe hejuru icyo bari cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen urakoze cyane gusenga amina tugiye kugira ibihe byiza cyane mu ijambo ry'Imana uyu munsi tubazaniye inkuru nziza yuko dufite umutambyi mukuru amina turi mu gihe nta bitambo bigitangwa cyangwa se bigitambwa ariko dufite umutambyi mu buryo bw'umwuka kandi umutambyi mukuru habagaho abatambyi abatambyi basanzwe hakabaho n'umutambyi mukuru umutambyi mukuru yari umuntu ukomeye cyane kuko yinjiraga hera cyane hanyuma akajyana ibyaha by'abantu ubwoko bwose kugira ngo ajye gusaba Imana imbabazi ku bwoko bwose akagenda kandi nawe ubwe yabanje kwisabira imbabazi kuko nawe yari umuntu nshobora kuba yakosa nk'abandi bose birashoboka ndetse kuko bateganyaga ko hari igihe umutambyi mukuru yagenda adafite yenda ubutungane Imana ishaka bakamuzirika akantu k'akagozi ku kaguru nk'uko nk'umanirizo ku kaguru hasi noneho babona igihe yagomba kuba amaze aho ngaho yagiye cyarenze akavuga ati ibintu si bizima bagakurubana k'akagozi mu by'ukuri yabaga yakoze ibyaha nyine atihanye yagwagayo ariko ndibwira ko benshi batagwagayo babaga babanje kwiyeza rero tugiye kuvuga ku mutambyi utazirikwa akagozi ku kuguru tugiye kuvuga ku mutambyi utazirikwa kandi tugiye kuvuga ku mutambyi utapfira aho ngaho yagiye kandi tugiye kuvuga ku mutambyi utanga igitambo kivanaho ibyaha bariya batanga ibitambo ariko bakongera bagasubirayo ariko tugiye kuvuga ku mutambyi winjiye ahera cyane inshuro imwe gusa cyagiye umwenda wageze gute watabutsemo kabiri Yesu niwe mutambyi mukuru yinjiye ahera cyane ahinjiye inshuro imwe gusa akemura ikibazo burundu ku bantu bose bazamwemera nuvuga ngo umuntu wese afite amahirwe yo kumwemera akajya mu ijuru ubishatse n'uyu mwanya wa kwemera Yesu ukajya mu ijuru ukazajya mu ijuru nuwo muntu uzarimbuka niwe uzaba byiteye ubwo rero ndagira musabe umukozi w'Imana adufashe adusomere amagambo hano adufasha kuvuga kuri uwo mutambyi
umutambyi mukuru umutambyi wakemuye ikibazo umutambyi watabaye isi yose uriya mutambyi mukuru tubona mu isezerano rya kera yari umutambyi utambira ubwoko bwe gusa bw'abisirayeli ariko abandi ntibagiraga naho ubu ngubu dufite umutambyi utambira isi yose yego umutambyi ukomeye udasanzwe turasoma mu Baheburayo igice ni icya kane duhere ku murongo wa 14 tugeze ku murongo wa 16 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo arati ngo Kristo ni umutambyi mukuru uruta abatambyi bakuru bo mu isezerano rya kera nuko rero ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru ari we Yesu umwana w'Imana dukomeze ibyo twizera tukabyatura kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu ahubwo yageragejwe uburyo bwose nkatwe keretse yuko atigeze akora icyaha nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye amen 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 tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye isi ifite amahirwe cyane muri iki gihe kuba tukiri muri iyi si ntabwo turagira iwacu nyine ariko dufite inkuru nziza yuko dufite umutambyi mu ijuru umutambyi mukuru wacu ari mu ijuru atubereye ubwami atubereye imbere y'imana uwo mutambyi rero kuba ari mu ijuru ni icyizere gikomeye dufite yego yaba ari kumwe natwe hano muri iyi si gutya tukaba dufite yenda kwibaza ute se ariko kuko ari mu ijuru neza si utuvuganira nyine nta kibazo dufite abemeye Yesu dufite umutambyi utuvuganira mu ijuru dufite umutambyi utubereyeyo dufite umutambyi uhora buri kanya avuga kese yawe avuga ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe dufite umutambyi uhora yibutsa data wa twese ibyawe kandi akuvuga neza cyane yaduciye nk'imanza mu biganza bye yaduciye nk'imanza mu biganza bye dufite umutambyi w'inshuti yacu umutambyi w'inshuti yacu kandi umutambyi ushoboye umutambyi udashobora gutsindwa muri gahunda yaba yinjiyemo yo kugufasha no kugutabara umutambyi ufite ubushobozi kandi umutambyi udukunda ari Yesu Kristo Kristo ni umutambyi mukuru Kristo ni umutambyi mukuru uruta abatambyi bakuru bo mu isezerano rya kera ni umutambyi uruta bose ntawe wahuriye we si umuntu ni imana nyine imana umutambyi wacu Yesu Kristo imana kandi akaba ari mu ijuru atubereyeyo ufite umuntu ibwami uzi ko kuvuganirayo ukavuga uti nubwo ntari ibwami mw'ijuru imbere y'imana mfite umuntu uvugira n'umukuru w'abatambyi kandi yitwa rukundo mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukanaho ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukanaho amina akaba dufite umutambyi utuvugira bene data dufite amahirwe akomeye cyane yo kunezerwa mu ijuru imbere y'imana ntabwo ari mu gihugu iki n'iki mu ijuru imbere y'imana mfiteyo umuntu umvugira amina yesu ashimwe amina dufite umuntu utuvugira ufite umuntu ukuvugira mwene data imbere y'imana mu ijuru imbere y'imana ufiteyo umuntu ukuvugira kandi uwo nguwo niwe mukuru w'abatambyi rero tubonye hano umutambyi mukuru uruta abatambyi b'abandi ufiteyo umuntu uvugira ni umukuru w'abatambyi kandi yitwa rukundo umpamye neza yuko izina ryanjye riri ku mutima we yesu we kuba izina ryanjye riri ku mutima wa yesu mwana yanjye si ubundi umva mureke twikirizwe rwose ni umunezero ubwo mvugira
nta mwanzi wa munyirukanaho uvuga ngo Yesu ari mu ijuru atuvugira Yesu we mbega ibintu byiza byiza cyane atuvugira atuvugira kubera ko Satani ngo ni umurezi ahora mbese ashaka ikintu cyose yakwereka yatuvuga nabi ashaka kutuvuga nabi udufite umuntu tuvugira mu ijuru amina udutaka yes udutaka ngo duciye nk'imanzi mu biganza umuntu aguciye nk'imanzi mu biganza byo uvuga kuvuga nabi kandi gusobanura izo manzi ni ya myenge ya myenge aho umusumari izo nizo manzi kugwa ibyaha byacu Yesu yemeye kubambwa bamutera imisumari mu biganza aha niyo mageze numva urukundo Yesu yadukunze muzo ko duvuga nuko ngo iyo myenge y'imisumari bamuteye na bugingo n'ubu irahari yanze kuyisibanganya kuko byari gukunda ko inasibangana umubiri kongera kumera neza ahubwo se wavuze ngo iteka ryose Yesu azaba afite ikimenyetso cy'urukundo yakunze abantu kigaragazwa n'imyenge iri mu biganza aho bateye imisumari kubera ibyaha by'abantu amina Nuba tuzaye tureba iyo myenge twibuka urukundo izamanzi yaduciye mu biganza urukundo rwa Yesu amina yes mu ijuru imbere y'Imana ngo ni ukuba dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru yego ukomeye ntabwo akomeye ngo abagume mu isi ukomeye wagiye mu ijuru niwe nde niwe Yesu umwana w'Imana ngo dukomeze ibyo twizera dukomeze tukabyatura tujye duhora tubivuga uvuga ngo dukomere mu byo twizeye dukomeze ibyo twizera tubishikamemo twe kurya iminwa we kuvuga Yesu wikandagira ngo ngo nimvuga Yesu baranseka ngo nimvuga Yesu babango turi babandi bameze kwa kundi bagomba basazi ngo ni alienation mentale ngo nibandi bataye umutwe ntabwo twataye umutwe turi bazima rwose tugendera bagapima basaga turi bazima turi bazima ntabwo tuzajya mu izina rya Yesu turi bazima turi bazima turi bazima ntabwo twasaze yego urumva ibyo twemeye urumva tubikomeze ino jambo ryafashije ngo kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu impamvu rero ni iyihe ngo ahubwo yagerageje uburyo bwose nkatwe keretse yuko atigeze akora icyaha atandukaniye natwe urumva atandukaniye n'abatambyi ba mbere bo babaga bafite ibyaha nabo ubwabo bakabanza kwitambira bakabanza kwitambira ibitambo bakagenda bamaze kwitambira ibitambo no kwihana no kwiyeza ahubwo Yesu ntakeneye kwiyeza nta nubwo akeneye kwitambira igitambo ahubwo we ni igitambo Yesu rero hano uko bamuvuze mu ijambo ry'Imana ni umutambyi mukuru ngo utabura kubabarana natwe mu ntege nke zacu twavuze ngo mu ijuru imbere y'Imana dufite umuntu utuvugira kandi uwo nguwo ni we mukuru w'abatambyi kandi ngo yitwa Rukundo ngo mpamya yuko izina ryanjye ku mutima we kandi ngo ubwo mvugira nta mwanzi wamunyirukanaho hano rero tubonye ijambo rivuga ngo utabura kubabarana natwe mu ntege nke zacu uwo muntu utuvugira mu ijuru uwo mutambyi mukuru uruta abandi bose ikintu ngiye kuvuga hano ni ikintu gikomeye bene data ngo kubera yuko azi intege nke zacu ngo ababarana natwe kubera iki mu ntege nke zacu kuko nawe yabaye umuntu yigeze kuba umuntu nkatwe azi neza uyu mubiri twambaye imbaraga zawo intege nke zawo intege nke zawo hari indirimbo twa turimo ya 50 haravuga ngo igitare cy'Imana reka nguhungireho kubw'imbabazi zawe kera warashimiwe none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana ngo amazi n'amaraso byo mu rubavu rwawe bigize uburyo bwo mbi urubanza rw'ibyaha
nimbaraga mbizabyo bye kuzansinda ukundi ndarashakaga ngo binkiza uburyo bwombi yego iki urubanza rw'ibyaha nimbaraga mbizabyo aha ngana no vuga ngo Yesu azi neza imbaraga z'ibyaha ku mubiri w'umuntu ku muntu utuye muri iyi si Yesu azi imbaraga ibyaha bifite ku muntu turabirwanya ariko ko turacyari mu mubiri byanze bikunze umubiri wacu guhangana n'ibyaha bifite imbaraga zabyazo cyangwa zabyo n'intambara itoroshye ikomeye turi ku rugamba kandi rutoroshye kwambaye umubiri kandi turi munsi y'isi y'ibyaha ngo amazi n'amaraso byo mu rubavu rwa Yesu binkiza mu buryo bwombi icyambere urubanza rw'ibyaha urubanza rw'ibyaha rwo rwamaze gucibwa ku bizera Yesu nta rubanza rukiriho rwavuyeho ahubwo tujye duhanganye n'imbaraga z'ibyaha nubwo mbese amazi n'amaraso byo mu rubavu rwa Yesu bikemura ikibazo mu buryo bwombi mu buryo bubiri uburyo bwa mbere ni urubanza rw'ibyaha urwo rubanza rw'ibyaha ku bemeye Yesu rwamaze gucirwa rwavuyeho noneho n'imbaraga z'ibyaha rero imbaraga z'ibyaha nazo rero zinanizwa n'ayo maraso ya Yesu n'ubwango rero n'ubwango ayo maraso ya Yesu ananiza gukora kwa Satani ayo maraso ya Yesu ananiza imbaraga z'ibyaha kuri twebwe imbaraga ibyaha bifite imbaraga ariko bihuye ni n'amaraso ya Yesu ibyaha binanizwa cyane n'ayo maraso nayo mpamvu bizera Yesu by'ukuri kandi baguma muri we by'ukuri ibyaha nta mbaraga bigira ku buzima bwabo birabahiga bikaba hafi birabazengurutse bikanabashimashima bikanabashotora ariko bigasanga hari brende bigasanga hari imbaraga ziteguye guhangana ziri mu maraso ya Yesu buriya Yesu kubera ko azi intege nke zacu kubera ko Yesu yabaye umuntu nkatwe azi intege nke z'umubiri n'imbaraga z'ibyaha ariko akaba afite ibanga ryo guhangana n'izo mbaraga akoresheje amaraso ye ubwo Yesu muri Yesu hari imbaraga zihangana n'icyaha zikanesha icyaha noneho bityo rero abana natwe mu ntege nke zacu ariko ahanganye n'izo mbaraga z'ibyaha iyo duhanganye n'ibyaha iyo duhanganye n'umwanzi mu by'ukuri tuba turi kubabazwa kuko ni urugamba ntabwo biba byoroshye ni uguhangana noneho Yesu rero aza akababarana natwe akadufasha guhangana afayitinga hamwe natwe nubwo ngo nurwanye icyaha uzabe ngo sindi njyenyine burya Yesu azaba ahari nawe ari kugufasha nawe agufasha yego abana natwe mu ntege nke zacu intege nke zacu akazibyaza imbaraga zo kunesha kubw'amaraso ye ngo nubwo dukeneye Yesu rero cyane tugakora ibishoboka byose ku buryo ubucuti bwe natwe budahungabana guhora dusabana nawe kugira ngo izo mbaraga turazikeneye kuko Yesu yavuze ngo ntacyo mubasha gukoramo mutafite mwene data nureka Yesu urajya kugerageza ngo njyewe nshobora guhangana n'ibyaha njyenyine ngenda kijijwe muze kwakijijwe muri za 70 ibintu byo kugeza n'ibimenyereye njyewe bw'abana mwe bujye bwigira ngenda kijijwe muri za 80 ntukajya mu nyigisho nk'ibyo ngenza ukuntu nahangana n'ibyaha nkabitsinda ngenza ibanga ryo gutsinda ibyaha udafite Yesu ubeshye ubeshye ahubwo icyo gihe umuntu avuga gutyo avuga ngo ngiye nakijijwe kera ngenda muhagije nta mpanuro nshaka aba ari kugenda abitwikiriza ndabyita ngo ikira ibintu by'inararibonye mu gakiza kandi bidafite fondoma hari umuntu umenyera agakiza noneho ataba amaso
akagenda ashaka kutwikira ibyaha no kwereka abantu ko akiri wa wundi wakizwaga babone uko bamubona agakira kandi abundikiye ibyaha ahubwo watsinzwe ati muraza muri za 80 ko nigeze gusengera umuntu akazuka wapfuye akazuka sore mwatwana mwe murirwa mumbwira mumbwiriza ubushize nagiye aha ngaho rigitangaza ndabayibonye akakiyitirira naho uri umugore udatwita udasama namusengeye mwigire hino basengere mwabanda mwe abadamu mwe nasengeye umudamu ahita twita uwo munsi ubwo mfite uwo wabyishye mfite imbaraga muze mfite amavuta oya dukeneye Yesu dukeneye Yesu ntacyo mwabasha gukora nk'uko amashami ntacyo atabasha kubaho adafashe ku giti reka tuburire abakozi b'Imana ndumuzabe w'ukuri mukaba amashami reka tuburire abakozi b'Imana nyine ngo warukomojeho abakozi b'Imana bajya bagwa mu mutego bakamenya ibyo bakoze hari igihe bari mu Mana asenga ari byo kandi koko ari nabyo none Imana ikamwambika imbaraga koko Imana igakora ibitangaza ikoye muri we noneho Satani akazahuririra n'umugome cyane Satani ni umugome yuririra nawe kubyo abona wubatseho noneho Satani akinjirira muri kwa gukora kwawe wakoreshwa n'imbaraga z'Imana Satani nawe akaza agakoreramo muri we akavugamo ikintu cyo kwiyemera nk'ubu kibona Yesu wakoze ahubwo uri kubona wowe aho rero niho abakozi b'Imana bagwira ari nayo mpamvu uzabona muri iyi minsi bamwe batangiye kujya hasi kubera ko bafashe umwanya w'Imana ntibabakibona Yesu Imana idutabaye ndemera ko Yesu adukoresha rwose ibintu bitandukanye rwose abantu bagakizwa ibitangaza bigakoreka ariko tujye tuba humble uvuga uti Imana iyo nshoboje ndasenga nkabona igitangaza gikoretse ni Yesu ukoze ariko ntuvuge ngo ngiye ngo ndahangaha ndakoze iki ngize naha ngaha hari umuntu banzaniye ndasenga hagomba kubamo ikintu cyo kumva ko atari wowe nubwo ari wowe uba ukoreshejwe ariko si wowe kubwiye Yesu akuretse ntibyakunda wamera nk'abandi bose kuko Yesu ashobora no kubiha umuntu hari n'impano Imana iguha y'ako kanya ntushobora gusengera umuntu urwaye agakira kandi nta mpano yo gukiza abarwayi ufite n'ubutabasenga ntibidakunde dore ko ari impano Imana iguhaye ako kanya kugira Imana yikoreye igitangaza ibitangaza iyo bibaye si ibitangaza bikozwe n'umuntu ni igitangaza Imana ibikoze ku nyungu z'Imana ku nyungu zayo iyo habaye igitangaza buri gihe ni inyungu z'Imana burya Imana ibishaka si inyungu z'abasenzi si inyungu z'abakozi warambitse ibiganza ku muntu ahubwo ni inyungu z'Imana Imana ibishaka kugira icyo ikora kubera impamvu zayo utanamenya wowe ahubwo wanasenze ubwo rero nuvuga ngo tujye tuvuga ngo Imana hari igihe dukoresha kuko nawe nubwo ufite impano ntabwo useka bigenga ibintu byose bikunde hari ibyanga rwose byanga pe hari ibyanga ibindi bikemera rizo ko umukozi w'Imana umwe yasengeraga rwose nawe yapfuye ngo bakazuka noneho igihe kimwe bamubwira ko umwana we ngo arwaye arembye arwaye rwose arembye ahantu mu murimo aravuga ngo ibyo ngibyo ngo ngendaje mu kanya nk'uko bisanzwe nyine hanyuma nze mu rusengero hanyuma n'abandi ndabasengera ntasko wanjye atangana nagiye mu muzuko nasengeye abantu bakazuka nasengeye abarwayi bagiye gupfa barakira ati ako kana ati mwemeretse ndaje sha yari mu kurya hari icyo gihe ati mureke mbanze nige ndabanza nuko igeze asanga umwana yapfuye asenze biraga Imana niguha amahirwe niguha opportunity yo gusenga ikintu kigakoreka ni Imana ibikoze ishobora kubigwa cyangwa ntibiguhe bitewe n'impamvu zayo kandi bizana igihe ishakiye nta nubwo mukozi Imana umwigeza abyigisha aravuga ati guteguza abantu ngo uzakora ibitangaza urabeshya kuko Imana ibitangira igihe ishakiye urabitegura gute uzi neza ko icyo gihe umwuka w'Imana azakuzaho ukabikora hari n'abajya babwira abantu ngo agakoranya abantu benshi cyane ngo muzaze murebe ukuntu nzagendera hejuru y'amazi Imana yanjye ngo urumva utabyemera ubwo rero mu by'ukuri turemera ko ibitangaza bibaho turemera ko abanyempano turimo turahari twese dufite impano zitandukanye ariko tujye twemera ko ari Imana ibikoze duce bugufi ndetse ushatse wa ntibanavuga ko ari ibyo ukora ahubwo bavuga uti iyo Imana ishoboje mbona hari ibitangaza bikoreka rwose mbese ugasa nk'aho ubishyize ku Mana kuko n'ubundi si ibyawe ahubwo nawe bisa nk'ibigutunguye kuko ushaka kujya kuvuga ubutumwa ahantu mu by'ukuri ibitangaza bigakoreka utanasenza utabipanze
wagera Imana ikaguhishurira ko muri iryo terane harimo umuntu ufite ikibazo kandi gikomeye Imana ikabikwereka ukamuhagurutsa ukamusengera igitangaza utabipanze utavuze ngo muzamunzanire ahubwo ari kugezeyo Imana ikabikwereka nuko Imana ikora nuko aguhata gusengera uwo muntu ako kanya rwose ukamusengera bigakoreka ubwo Yesu ni mwiza cyane hanyuma ngo kandi ngo ahubwo yagiragijwe uburyo bwose nkatwe kiretse uko atigeze akora icyaha icyambere twibuke ko Yesu yabaye yavutse nkatwe aho umusore muto agenda akura nk'abandi aho umusore umusore rwose ntarubikwa umusore mwiza uyu musore mwiza rwose ukomeye kandi sympathique mwiza ufite ubwiza ubwo rero uvuze gutyo uhita wumva kuko hano bavuga ngo yagerejwe uburyo bwose nk'umusore sumva harimo atarimo byose ngo uburyo bwose ngo uretse ko atigize ketse ko atigize akora icyaha nubango yaba mu jeune nkamwe ba jeune mwese biriya mubamo byose bibazunguza yabibaye byarazaga ko bigasanga akomeye yajyaga kuvuga urugero yajyaga kuvuga ubutumwa wenda nko guhaza abantu 5,000 abantu bakamukunda abantu bakamukunda abagore bakamukunda abakobwa bakamukunda ariko ntabwo yigeze akora icyaha n'abantu bamukurikiraga cyane usanga yigajemo abagore kuko bafite umusore mwiza we shati uko avuga neza ati muzi Yesu avuga neza uzi ko ntasa we bakaza bajya kumureba bagira bagakizwa bakaza bafite nuko ari umusore mwiza ko bamugira uruhande bagasanga afite ubwiza bw'Imana ahubwo bagahinduka bagakizwa bakaba abakozi b'Imana namwe rero abakozi b'Imana ubwiza mufite mujye mubyaza umusaruro mu nyungu z'Imana ababirukaho kuko ubundi Mose yigeze kujya mu musozi agiye kubonana n'Imana amara iminsi 40 amanutse ku musozi avuyeyo abantu bamurebye babona afite ubwiza abantu babona afite ubwiza butari ubw'umuntu batune Mose bamwe babagira ubwoba abandi mbese ibi bintu bikomeye cyane kuko yari afite ubwiza bw'Imana burya abakozi b'Imana nubwo abantu batabibereka hari ubwiza bw'Imana butuzaho iyo duhagaze neza mu Mana hari ubwiza bw'Imana butuzaho ubwo ubwiza bw'Imana Imana niyo dushobora tubukoreshe neza tubukoreshe butuma abantu baza kuri Kristo ubwiza bw'Imana ibonamo inyungu kuko buba buhari iyo uri muri Yesu neza uba ufite ubwiza bw'Imana nubwo waba uri igikara uba ufite ubwiza bw'Imana nubwo waba uri mugufi uba ufite ubwiza bw'Imana nubwo waba uri inzobe uba ufite ubwiza bw'Imana iyo ufite Yesu muri wowe uba ufite ubwiza bw'Imana uko umeze kose iyo uri umuzungu ufite Yesu uba ufite ubwiza bw'Imana iyo uri umwirabura ufite Yesu uba ufite ubwiza bw'Imana iyo uri umukene ufite Yesu mu mutima ubwiza bw'Imana Yesu rero aguha ubwiza bitewe n'ubusabane mufitanye kuko iyo utindanye na Yesu usa nawe hari ubwiza bukuzaho ubwiza tukwiye kubukoresha neza mu nyungu z'Imana ngo nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye twegere intebe y'ubuntu tudatinya iyo se kudutinyura abantu bavuga ngo hari ibyumba byajyaga bibaho kera bakavuga ngo mbere yo kwinjira mu cyumba cyo gusenga ku muryango umuntu ahasanga umuntu mubanze mumwaturira ibyaha byanyu hanyuma mubone kwinjira imbere mu cyumba cy'amasengesho ntihagire umuntu winjiramo atabanje kwaturira umuntu uraba wicaye ku muryango ngo amubwire ibyaha bye noneho abone uwo muntu abone kwinjira nyine ubu ngubu uje hari nabo basubizagayo birashoboka cyane noneho ukaza ukabwira uwo muntu ibyaha byawe bimwe ntibana bivugaga bye genda bavugaga Imana imbabare kurakara Imana imbabare guca imanza n'utwo abantu bagenda bihana Imana imbabare kureba nkacumura Imana imbabare kumva ibintu bitari byo ntibarase ku ntego y'ibyaha byaba byabakubize hasi noneho haba hari icyo bamuziho ntibatumaga yinjira noneho fata ariko hari icyo bagomba kuba yavuze wowe mbese kwinjira kuko batahaze undi ati wowe uretse urumva ariko Yesu avuga ngo hano ari kuvuga ngo nuko rero ngo mwe twegere intebe y'ubuntu tudatinya kuri Yesu we ntabwo ari kukubaza ngo waze uce ku muntu umubwire ibyawe oya Yesu akubwira ngo mwinjire imbere y'intebe y'ubuntu mudatinya ariko dutinyura ngo ngwino n'ibyaha byawe ngwino zani ibyaha byawe kuri ya soko nziza
ubirohe mu byose wibonere ihumure giragango giragango wizarira wirushuti ndiganya na gato yiteguye kugukiza arakwingi guze arakwingi guze udatinya amina iyo sati muza barushye n'abaremerewe muza mu nsange ndabaruhura muze mudatinya muze abarushye barijwe n'ikiza si byo byabyo n'abaremerewe n'imitwaro y'ibyo ati aho bose nimuze muza barushye n'abaremerewe nimuze kandi mu nsange munyegere muze mu nsange ngire gute ndabaruhura amina yesu ashaka ko tumuzaho akaturuhura tudatinya ngo muze ngo nukore twegere intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye icyo gihe ni ikihe ni cya gihe watewe tubone umuntu wo kudutabara muri cya gihe uzaba watewe hari imyuka mibi iza ku munsi mubi hari umunsi mubi hari igihe ubona ibintu byabaye ibindi hari igihe ubona ibintu byahindutse hari igihe no gusenga wumva ari ugushyiramo imbaraga no guhatiriza hari umuntu wavuze ngo gukizwa no guhatiriza ndamwibutse ngo gukizwa no guhatiriza umuntu agiye kumugisha inama ari umukozi w'imana ahubwo atari gupasa ati ndakizwa rwose nkora ibishoboka byose ariko mbona buri gihe mfite intambara nyinshi basa n'uwitegereza ati ese niho ukibona wowe gukizwa no guhatiriza gukizwa rero ni ugushinga no guhatiriza ni ugushyiramo imbaraga ni ugushyiramo umwete ni ukurwana no gufayitinga ni uguhatana ni uguhangana gukizwa n'intambara turi ku rugamba ngo wowe kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye mu gihe gikwiriye mu gihe bizaba byaje umuntu wese agira aturiye umuntu wese agira umunsi we uyu munsi ashobora kuba agiye ejo bikaba wowe ushobora no guseka umuntu ukaba atari ku kanaka uyu munsi kubona si ibyo biriho se kubona rwose uyu muntu adakijwe cyane muri iki cyumweru ukamuseka ujya kubona mwitaho ukabona nawe dayo watewe noneho pasiteri rero igiteye ubwoba cyane kandi icyo kintu nakivuze kuva kera social media itwereka ibintu isi yabaye nto itwereka ibintu ugasanga umuntu yibasiwe yibasiwe isi yamuguyeho noneho abanyamakuru nabo icyo mbakundira mana yanjye ugasanga bamugize inshuti kandi batamukunze bagatwika ngo gutwika ariko burya ntitukabaseke ni ukuvuga ngo agezweho nyine umunsi mubi ntabwo uza icyarimwe ku bantu bose hashobora kuba umunsi mubi ku muntu umwe hashobora kuba umunsi mubi ku muryango hashobora kuba umunsi mubi ku gihugu no ku itorero hashobora kuba umunsi mubi niryo ryashyizwe mu majwi buriya biterwa n'icyiciro umunsi mubi wajeho ariko yesu ari mu kuvuga ngo ni ukureho twegere intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye urumva ko imbere y'intebe y'ubuntu tubanza kubabarirwa yego tuzi imbere y'intebe y'ubuntu tudatinya ariko twagera tukagira gute tukababarirwa noneho nyuma yo kubabarirwa rero tukabona ubuntu udutabara mu gihe gikwiriye kwanga bakirirwa bakiriye yesu abari muri yesu turatabarwa ariko byahereye kwakira yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu iyo niyo fondasiyo ni umubundi agenda dutabara bityo rero abantu bamaze gukizwa tubasha kwegera intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe ibyaha bityo tubone ubuntu buzadutabara mu gihe gikwiriye mu gihe twugarijwe mu gihe byakomeye mu gihe iwawe byanyeganyeze mu gihe mu bugingo wumva hanyeganyeze mu gihe wahagurukiwe mu gihe abantu bakurwanije mu gihe abantu baguhagurukiye mu gihe social media yagushyize hasi mu gihe abantu bari kurwanya umuhamagaro wawe mu gihe umunsi mubi umunsi mubi ubaho kandi dufite yesu umunsi mubi uraza ugatambuka ubuzima bugakomeza umunsi mubi uraza ugatambuka hakaza umunsi mwiza ushobora gusenga imana niba ntakindi bivuga wenda twabivuze tunejejwe nuko dufite umutambyi mukuru mu ijoro utuvugira utuzi waduciye nk'imanzi mu biganza umutambyi mukuru ukomeye
wagiye mu ijuru niwe Yesu umwana w'Imana dukomeze ibyo twizera tukabyatura kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu ahubwo yagerageje uburyo bwose nkatwe keretse yuko atigeze akora icyaha nuko rero twegera intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Amina. Reka dusenge. Mana turagushimye ku bw'ijambo ryawe ryiza. Ni ijambo ryiza, ni ijambo riduhumurije. Kubakwakiriye Yesu bakakwimika mu mitima yabo. Iri jambo rirabakomeza. Kuba uri mu ijuru tuvugira ni ibintu by'agaciro. Kuba turi mu isi dufite umuvugizi. Mbega ibintu byiza. Turanezerewe. Turanezerewe ko bitwongeyemo imbaraga. Kandi ijambo ryawe nibyo ritwongeramo imbaraga, rikadusubizamo imbaraga, rikadukomeza, rikongera rikatugaburira, tukongera tukumva turakomeye, tukongera tukumva dufashe ingamba nshya, tukumva dukomeje urugendo. Iri jambo rero riradukomeje. Ijambo riratwubatse, iri jambo riradukomeje, kuko bitweretse ko twahisemo neza. Twahisemo neza, umugabane mwiza tutazicuza. Yesu ni mu ijuru tuvugira, ni ibintu byiza, ni ibintu binejeje. Mana turagushima, turagushima ko wabongeye kubitwibutsa, turagushima ko wabongeye kudukomeza, turagushima Mana ko wabongeye kutwambika imbaraga. Urahatubereye, urahatubereye icyubahiro n'icyimana. Urakoze yo kubwira ijambo, reka bazaryumva nabo bazasubizwe mu imbaraga, bazumve bakomeye, bumve ko guhitamo ari igiciro, guhitamo ni ibya mbere. Yesu kuguhitamo kukwakira nk'umwami n'umukiza ni ibya mbere. Mbega ubuzima bwiza, gakiza ni umunyenga. Yesu warakoze kutwemera, warakoze kutwakira, warakoze kubabara kugira ngo tubabarirwe, warakoze kubw'urupfu rwawe rwo ku musaraba. Warakoze Yesu, turongeye twibutse urukundo rwawe, twibutse urukundo rwawe Yesu. Yesu warakoze, shimwa ko uri mu ijuru tuvugira. Shimwa ko uri umutambyi mukuru w'ibihe byose. Yesu uri inshuti mwiza, urukundo rutangaje Yesu. Ya wakuvuga ibigwi ntabwo yabirangiza Yesu, ntabwo tujye tukuvuga ngo turangize, ntabwo twabishobora. Gusa uri mwiza, uri mwiza Yesu, uri ibihe byose, uri mwiza, uri umutambyi mwiza, uri umutambyi mukuru, uratuvugira, uri mwiza. Waduciye nk'imanzi mu biganza, warakoze Yesu, uri mwiza, Yesu uri mwiza. Tuzavuga ineza yawe, neza yawe tuzayivuga ibihe byose. Ntabwo tuzarambirwa, ntabwo tuzaceceka Yesu, tuzakuvuga tugihumeka, tuzakuvuga, tuzakwamamaza kugira ngo n'abatakuzi bakumenye. Uri mwiza Yesu, uri mwiza Yesu, uri uw'igiciro, urakomeye, uri mwiza Yesu. Icyubahiro ni icyawe. Turagushimye kubwira ijambo ryiza, Mana ryubaka imitima ya benshi, nuko ubugingo bwa benshi buhembuke, abantu bumve ko bahisemo neza, abantu bishime banezerwe kubera ko bahisemo neza. Kuguhitamo no guhitamo neza. Urakoze mutanga bugingo, icyubahiro cyose turagiguhaye, byose tubisabye mu izina ryawe Yesu. Amen, amen. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.